Alhamdulillah, ndacyakomeza gushima Imana kandi nyisingiza yo ikiduhaye amahirwe yo kwiga izi ahadithi z'umwimana Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi zidufasha gusobanukirwa imwe mu miti ishobora kudufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Twari tugeze kuri hadithi ya 54 ivuga ku bigendanye n'umuti uvura amaso, amabuye avura amaso, umuntu yiteza iwanja, ukoresha uteri iwanja kugira ngo amaso yawe umweru, amaso yawe ake, ariyo bita esmed. Aya ngayo araboneka ku ishozi rw'Iteka Allah subhanahu wa ta'ala. Nk'uko twabivuze, ni hadithi yakiriwe na Ibn Abbas, itubwira ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam atubwira ati: alaykum bi thiyabil bayab. Ni byiza kuri mwe, ndabagira inama yo gukunda imyenda y'imyeru. Mujye muyambika cyangwa se mujye muyambara muri bazima kandi munayambike abapfu banyu. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kutwerekeza no kudukundisha imyenda y'umweru ntibisobanura ko ari itegeko kuyambara, cyane ko no kwambara ikanzu si itegeko cyangwa se si ngombwa, kuko ahanini imyenda ikunze kugaruka ku bigendanye n'umuco w'igihugu ariko ni byiza kwambara umweru nk'uko tubikesha hadithi y'umwimana Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam urumva ko imyenda yatwerekejeho ni imyenda iri smart, yani imyenda ituma umuntu asa neza. Ibi ni bigaragaza uburyo idini ryacu ryuzuye riradukontorora kugeza ubwo rinatwerekera imyenda myiza twakwambara. Iyi myenda twambara turi bazima ni na byiza kuyihambamo abapfu bacu. Nkanavuga ko kuba wahamba umupfu mu mwenda utari umweru bitewe n'uko ari wowe wabonetse nabyo ntacyo bitwaye. Biremewe kuba wamuhamba umwenda utari umweru kubera ko ari wo wabonetse. Imyenda rero ni imwe mu mitako Allah subhanahu wa ta'ala yadutakishije, cyane ko Imana itubwira iti: khudhu zinatakum inda kulli masjid. Umuyisilamu ni byiza ko igihe agiye guhagara imbere y'Uwiteka agomba kuba asa neza, ari smart, yambaye neza. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam agakomeza agira ati: wa alaykum bil ithmit. Kandi ndabagira inama yo gukoresha ithmit, fa innahu yajlu al basar wa yanbutu shahr. Ithmit ibavura amaso kandi igatuma n'imisatsi imera. Tugakomeza kuri hadithi ya 55, riwaya yayo igira iti: waktahilu bil ithmid al murawwah. Mujye mwitera kawanja ka ithmid al murawwah. Al murawwah inda nawm, igihe mugiye kuryama. Yani ithmid ni byiza kuyikoresha umuntu igihe agiye kuryama kubera ko ivura amaso kandi igatuma n'umusatsi kumera. Al murawwah niyavangiwe n'amarashi ya miski, niyavangiwe n'amarashi ya miski, nayo ni iribuye. Ni byiza ko abantu barimenya bakarishaka rikajya ribafasha mu rwego rwo kuvura amaso, cyane ko umuntu ashobora kuba yarivuye amaso yaranze gukira akivura ashingiye kuri hadithi y'umwimana Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, anafite icyizere ko ari buze gukira. Niyo adakize rega abone thawabu, niyo udakize ubone thawabu. Ni nako kamaro ko kwivurisha ahadithi na aya za Qur'an. Iyo wivuye ntukire ubone thawabu. Mu gihe indi miti ugenda wizeye cyangwa se ufite ibindi byizere ku buryo ufite ibyizere by'abaganga n'icyo, ariko ahangaha ugenda uvuga uti: ya Allah wavuze ukuri, ya Rasulallah wavuze ukuri, ibi ngiye kubyivura nk'uko wabivuze kandi ndagusabye ko wanyiza. Urumva ko iyo dua yonyine ubusabye Allah subhanahu wa ta'ala aragusubiza, agusubiza ibyiza ukabibona cyangwa se ukabibikirwa ku munsi w'imeroka. Na tugakomeza ku wundi muti w'igikakarubamba.
nifuza ko twazakomeza ubutaha turebera hamwe uburyo igikakarubamba kivura n'imiti igendanye n'ubwoko bwa zimwe muri ahadith kubera ko nk'uko Ibn Qayyim abivuga muri Zad avuga ko ni umuti uvura indwara nyinshi ufite akamaro kenshi ku ndwara zigiye zitandukanye igikakarubamba nicyo bita mu cyarabu asibri yani sad ifite shadda na nabau ifite kasra aho ngaho nicyo bita igikakarubamba insha Allah tuzayirebera hamwe dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yavura abarwayi baturimo kandi akabaha ukwihangana natwe akaduha ubuzima buzira umuze tugasoza tugira ati rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar idwa rasul sallallahu alayhi wa sallama atigeza abura mu buzima bwe bwa buri munsi mana turagusaba kubaho neza hanga kuri isi no kubaho neza ku munsi w'imperuka kandi ukaturinda umuriro wa jahannam dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yatwishimira.